ngo nitwa Munyaneza Claude, murakoze nitwa Munyaneza Claude, umuterankunga wanjye akaba yitwa Winuma. Ndishima cyane kubera ko yatumye twiga tukaba tugeze aha ngaha. Hari abarangije kwiga kandi bakeneye gukomeza, hari n'abandi bagikomeza kwiga bari muri secondaire. Ubu ngubu turi mu gihe cy'izuba, izuba rirakaze cyane mu gihe dukunda kwita impeshyi. Iki umbo twarishimye cyane kuba mwaraje tukabyinana tugakina, ibintu byiza cyane bidukongeramo imbaraga zo gutuma dukomeza ubuzima bwo ku ishuri neza. Mbo mwarakoze rwose, turabashimira.